Amén, ¿no? Neri umwanya no wawe kugira ngo tuyobore mu cyigisho tuguteze amatwi. Murakoze cyane, mwiriwe mwese. Nyiriho. Mureke muri uyu mwanya mwiza w'iteka adutiza aduhugurira kumva ijambo rye, ducunguze uburyo umwete turebera hamwe icyigisho cy'iki gihembwe n'iki cyumweru turimo. Icyigisho cyacu cy'iki cyumweru gifite umutwe uvuga ngo abahamya babiri. Icyo kwibukwa kiboneka muri Yesaya 50 n'umurongo w'8, ahatubwira ngo ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Icyigisho cya mbere, ku wa mbere, havugaga ngo abahamya babiri. Abo bahamya babiri twabonye ko ni ibitabo bibiri bya Bibiliya, Isezerano rya Kera n'Isezerano Rishya, bihuriza hamwe, bivuga bimwe kandi bihamiriza nta gisize ikindi. Uwupfobya kimwe aba apfobeje n'ikindi. Ku wa kabiri hatubwiraga ngo igihe cya gihanuzi. Twabashije gusobanukirwa neza iriya myaka igihumbi na magana abiri na mirongo itandatu, igihumbi na magana ane, tugenda dusobanukirwa n'iriya myaka mu buryo buruseho, n'uburyo Daniyeli na mu gice cya karindwi nawe yabivuze, ari byo bihura n'iyi myaka. Na none twabashije kubyiga no kubyumva biruseho. Ejo hashize rero, kuwa gatatu w'Isabato, twahabonye icyigisho cyavugaga ngo abahamya babiri barishwe. Abahamya babiri bishwe ni ba bane, ni igihe ni muri ya periyode y'ubuhenebere mu by'ijambo ry'Imana, ubwo ijambo ry'Imana ryapfobejwe cyane, hakabaho ubupagani bw'indengakamere, abakristu bakicwa, noneho hakabaho agacerere, ijambo ry'Imana rigasa nk'iryagiye. Ariko inkuru nziza ni uko mu mitima y'abari bararimenye ntabwo ryigeze rigenda ngo rihere burundu, ntabwo ryajimijwe, nta nubwo ryanapfuye nk'uko bari babiteganyije cyangwa nk'uko bari babyibwiraga. Mu mitima y'abari barizi ryagumye ari ijambo rizima rihamye, ari nabyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi, uburyo abahamya babiri barazutse. Iryo jambo ryaje kuzuka rite? Byagenze gute kugira ngo bazuke? Reka mu gutangira icyigisho cyacu cy'uyu munsi, dutangire tureba iri somo riri mu byahishuwe 11, umurongo wa 11, ari naho icyigisho cy'iki cyumweru gishingiye. Ibyahishuwe 11, umurongo wa 11, aravuga ngo iyo minsi itatu n'igice ishize, umwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo, bahera ko barahaguruka, ubwoba bwinshi butera ababibonye. Iyo minsi itatu twabashije gusobanukirwa ko mu gihe cy'ubuhanuzi umunsi umwe ungana n'umwaka. Twaje kubona ko ari imyaka itatu n'igice, ari imyaka y'igihe hari Ubufaransa bwari bwarishe bwarahenebereje ijambo ry'Imana, abakristu benshi bakicwa, abandi ubwo bari barakoze imashini yabacaga imitwe, amaraso yabo agaseswa cyane ahantu hose, hakamara iyo myaka itatu n'igice nta gakoma, ijambo ry'Imana risa nk'iryapfuye. Ariko nyuma
byaje kongera rirabyuka. Reka twinjire mu cyigisho cyacu cy'uyu munsi. Ku iherezo ry'impinduramatwara y'Abafaransa, ijambo ry'Imana ryabaye nk'irizutse ryongera kuba rizima. Hashobora kuba harabayeho ivugurura rikomeye. Ubwoba bwinshi bushobora kuba bwaratashye ababonye ijambo ry'Imana ryongera kubyutsa umutwe. Ryongera kuba imbaraga y'Imana itanga agakiza. Ku iherezo ry'ikinyejana cya 18, Imana yahagurukije abagabo n'abagore bamaramaje biteguye kugeza ubutumwa bwiza ahantu hose ndetse no kugera ku mpera y'isi. Abantu bamamaje ubutumwa bwa Bibiliya bafite umwete nk'uko byagenze mu gihe cya William Carey, wafashe inzira akajya mu gihugu cy'Ubuhinde agasobanura Bibiliya mu ndimi zaho za kavukire zitagira ingano. Batewe ubutwari n'ububasha Bibiliya ifite, bavuga ubutumwa boherezwa hirya no hino ku isi. Aha ngaha twihuse turibuka neza ibyabaye imbere y'iyi mpinduramatwara, ubwo bicaga ababwirizabutumwa, bicaga abakristu, bashatse kuzimya idini rya gikristu burundu, bakabica bakabarangiza. Bariho twabonye ko bari bafite imashini yabacaga imitwe ikabarangiza. Baza kwigira inama yo kwihimbira idini ryabo ryari rishingiye ngo ku mugore witwaga Tereza. Ariho haje kubamwo nk'imico itatu. Ubu abari bari abayobozi mu bya politike, abayobozi b'idini b'iryo dini ryabo na rubanda rugufi. Ubwo abo babiri bari bakomeye bageragezaga gupyinagaza abo bandi bato bakiha imigabane myinshi, haba ku butaka, haba mu butunzi bw'igihugu, ba bandi bato bakaba nk'abayesikarave babo. Aribwo muri iki gihe, igihe habagaho impinduramatwara, aribwo bigaragambyaga, barakaye, bagateza imyigaragambyo, bakigomeka ku butegetsi. Aribwo umujenerale, ntibutse izina rye, sindi kubyibuka neza uko yaha ubwo yahagurukaga na n'umwami w'abami bari afite, bakarwanira uburenganzira bwabo, icyo baka n'abaturage bose bakarwanira uburenganzira bwabo badaci. Icyo twabashije kubona ni uko ntabwo babikoreshejwe n'uko kwari ugukunda Imana. Oya, ntabwo ari ijambo ry'Imana bashaka kugarura, kwari ukurwanira uburenganzira bwa kiremwamuntu, aribwo bafataga wa mupapa bakamuzana mu Bufaransa, ari naho yaje kugwa, ariyo baje kwita iyi mpinduramatwara y'Abafaransa. Abakristu icyo gihe abari barabitse ijambo ryabo, bari bafite iryo jambo ryabo, nibwo ba ariho hajemo uyu nguyu William Carey, wagiye akajya mu Buhinde akigisha, agahindura ijambo ry'Imana mu ndimi zaho, benshi bakabasha gusobanukirwa. Hari n'abandi benshi bahagurutse, ariho uyu mwanditsi yatubwiye ati hahagurutse abagabo n'abagore bamaramaje baramaramaje baragenda ubutumwa barabuvuga. Noneho ababibonye batangazwa n'ukuntu iryo jambo ry'Imana ahubwo rifite imbaraga no kurenza ubwa mbere, bataragirirwa nabi ngo bicwe. Umwanditsi yakomeje avuga ngo ntabwo byabaye nk'impanuka kuba abo bakozi b'abanyamurava barahagurutse nyuma y'impinduramatwara y'Abafaransa, ahubwo ni kubera ko ijambo ry'Imana ari ijambo rizima. Nubwo kuri bamwe ryasaga nk'iripfuye, ryaje ryari rikiri rizima mu mitima
y'abaryizera kandi ryagombaga kongera guhaguruka mu buryo bwuzuye nk'uko ubuhanuzi bwo mu byahishuwe bwabivuze mbere bitaraba. Umunsi umwe Voltaire wahakanaga Imana yavuganye ubwirasi agira ati: ndambiwe kumva abantu basubiramo ko abagabo 12 aribo bashinze idini rya Gikristo. Nzabereka ko umuntu umwe wenyine ahagije kugira ngo arisenye. Kuva Voltaire apfuye hashize imyaka myinshi, abantu miliyoni nyinshi bagiye mu rugamba rwo kurwanya Bibiliya. Aha ngaha si ya benshi, ndibaza ko abenshi muri twe iki gitekerezo cya Voltaire tukizi. Voltaire amaze gupfa, inzu ye yaragurishijwe igurwa n'abakristo, igurwa n'abizera. Yaje guhindukamo icapiro rikomeye cyane, ryasohoye Bibiliya nyinshi cyane ku buryo buhanitse. Rero ijambo ry'Imana ntago nta ushobora kuripfobya, nta n'ushobora no gukuraho n'akantu gato, nta ushobora gusubiza umugambi w'Imana inyuma. Igihe narindi gusoma ya migisho nkabona nk'iki gitekerezo, nahise numva mbyibutse, numva biranshimishije, numva nibutse. Hari agaterimi kamaze iminsi kariho gakoreshwa ku mbuga zitandukanye ngo ari mu mugambi w'Imana n'uburozi bwakubyibushye. Rero uyu mugabo nawe ni urebye itekezi nawe ko byamugendekeye. Yahakanaga Imana, apinga Imana, birangira inzu yari ibaye icapiro rya Bibiliya rikomeye cyane, rinasohora Bibiliya nyinshi, kuko byari biri mu mugambi w'Imana. Nta wapfobya umugambi w'Imana. Reka dukomeze. Nyamara ngo kuva Voltaire apfuye hashize imyaka myinshi, abantu miliyoni nyinshi bagiye mu rugamba rwo kurwanya Bibiliya, nyamara ntawashoboye kugera ubwo ayizimangatanya, ku buryo ahantu habarizwaga Bibiliya 100 mu gihe cya Voltaire, ubu hari amakopi ibihumbi ijana n'igitabo cy'i hari amakopi y'ibihumbi ijana y'igitabo cy'Imana. Mu magambo y'umugorozi umwe wavuze ibyerekeye itorero rya Gikristo, yaravuze ati: Bibiliya ni ibuye ry'umucuzi ryasajishije inyundo nyinshi. Ellen G. White, Intambara Ikomeye, paje ya 209 na 210. Soma Zaburi 119 umurongo wa 84 na Zaburi 111 umurongo wa 78. Reka tuharebe twihuta. Ijana na cumi n'icyenda ku murongo 89 haravuga ngo: Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihoraho mu ijuru rihamye. Uwiteka, iteka ryose ijambo ryawe rihora mu ijuru rihamye. Tukareba na Zaburi 119 murongo wa 7 n'uwa 8, naho haratubwira ngo: imirimo y'intoki ze ni umurava no kutabera, amategeko ye yose arahamye. 8, yakomerejwe guhama iteka ryose, yategekeshejwe umurava no gutunganya. Ngo ni iki iyo mirongo itubwira cyerekeye Bibiliya n'impamvu tugomba kuyiringira? Akantu turaza kongera turakagarukaho, mureke tuhibikire mu byo tuza kuganiraho. Nari ngiye kugira icyo mvugaho, ariko reka tuze kuhaganiraho naho twihuse.
twunguraneho ibitekerezo. Ijambo ry'Imana rishobora kugabwaho ibitero cyangwa rigapfinagazwa. Iri jambo sinabashije kumenya icyo risobanura, ariko ntirizigera rihanagurika ngo ritsembweho. Nubwo abenshi biyita Abakristo baritesha agaciro mu buryo butandukanye, bibaza ku migabane imwe igize Bibiliya cyangwa bakaritwerera ibindi abantu bishakiye, byose bigamije kuritesha agaciro karyo mvajuru, maze ukuri kw'Imana ugasuzugurwa. Aha ngaha nubwo iri jambo ntabashije kumenya icyo rivuga, iryo gupfinagazwa, niba gupfinagazwa, ariko osansi ririmwo rirasobanutse. Ijambo ry'Imana ni ukuri, kandi ubusobanuro bwabyo buzahoraho iteka ryose, kandi ribyutsa ubabaye, rikemesha uhetamye buri wese. Ariko nk'uko aho umwanditsi abivuze ngo harimo agerageza kuritesha agaciro, harimo imirongo myinshi muri Bibiliya buri wese nk'uko abyumva cyangwa nk'uko abishaka ayiha sanse ye, akayerekeza mu kwirwanirira, cyangwa se wenda nko kubyumvikanisha uko abishaka. Riteshwa agaciro, hari ababikora babishaka, hari n'ababikora batabishaka. Nk'urugero, muri Timoteyo, aho Pawulo yamwandikiye ati, amubwira ngo ajye anywa gake kubwo inda yamunaniye. Aho ngaho abasinzi bararyiyegereza cyane, kandi bakarifata nk'ingingo ibarengera. Ati, none se niba intumwa ya Yesu Pawulo yarabwiye umuhungu we yakundaga ati, ujye unywa gake, ati jyewe ndinda gupfobya iryo jambo ry'Imana, ati jyewe se kubera iki? Abasambanyi bakagenda bate se? Ati, na Bibiliya iratubwira ngo ntitukimane, buri wese atange icyo afite atagonana. Ariko ntabwo iryo jambo aba ari cyo rivuga, nta nubwo riba yagize ati Dawidi yavuze gutya ati utsembe abanzi banjye. Buri wese amasomo menshi menshi tuyatesha agaciro mu buryo ubu cyangwa buriya, ariko ntabwo ijambo ry'Imana rizigera rihinduka. Ntabwo rizata sanse yaryo ngo ni kubera njyewe naryumvise gutya cyangwa narisobanuye gutya n'undi akabivuga ukuriya. Ngo ntitugomba na rimwe mu buryo ubwo ari bwo bwose kwemera gutwarwa n'ibyo bitero bigambiriye gucecekesha ijambo ry'Imana. Na n'uyu munsi riracyari rizima, ribwira imitima y'abantu, rihumeka ubugingo bushya ku bafite ubushake bwo kuritega amatwi no gukurikiza iryo ryigisha. Uku ni ukuri. Aha ngaha uyu mwanditsi ngiye ku mwanya navuga nti yashimangiye ibyanjye. Numva ko mu byo nizera, mu byo nemera, ntegerezwa kuba umu extremiste muri byo. Ijambo nemera nkaba nzi ko ari ijambo Imana yavuze, warikuraho, waricurika, waricurukura, iyo bigeze ku bijyanye n'ijambo ry'Imana cyangwa n'isabato, ntagenda nka mu extremiste. Abashuti banjye bajya babimbwira ati, wowe mu myizerere yawe uri umu extremiste, jya ugerageza kugira gutya kugira gutya. Ariko no, ku bwanjye numva ko ntigeze kuba umu extremiste mu byo nizera.
ufite uburenganzira bwo kubifata uko ushaka, ariko icyo mba niyemeje ntabwo nakwemerera gupfobya icyo nizera. Nta ijambo ryacu nk'uko uyu mwanditsi nk'uko umuntu uyu mwanditsi yahisemo icyo kwibukwa, iki kiri muri Yesaya yaduhaye akatubwira ati muri Yesaya ho avuga ngo ubwatsi buraraba uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahora iteka ryose. Ntabwo yigeze avuga ngo ijambo ry'Imana rizahora iteka ryose, yavuze ngo ijambo ry'Imana yacu, kuko hariho Imana nyinshi, buri wese n'icyo yizera cyita Imana ye. Ariko twebwe nk'uko duteraniye aha ngaha muri iyi saha, dufite Imana yacu, Imana imwe, ari Imana ishobora byose, ariyo ndiho, ariyo Jehova Jire, ariyo Jehova Shaka, na ya mazina yandi yose. Uko yabwiraga Mose ati genda ubwire ati nzavuga ko ndi ndetse uzamubwire ko ndiho, natabyumva uzamubwire ko ndi Imana ishobora byose, ndi ya mazina yose y'Imana yacu. Ni Imana yacu, ni Imana yanjye, ntizigera ihinduka n'umunsi n'umwe, kandi n'ijambo ryayo ntabwo rizigera rihinduka na rimwe. Nk'uko aba bahamya babiri bishwe nyuma bakazuka, ariko ku batari babizi n'abashakaga kuripfobya ngo barizimanganye burundu, nibo baketse ko bishe aba bahamya babazimangatanije, ariko abari bazi ukuri, abari baramenye ukuri kw'iri jambo nk'uko riri, bakubitse mu mutima wabo ko ari kukiri kuzima, ntabwo abahamya bigeze bapfa. Ijambo ry'Imana yacu ni ukuri, ryahoze ari ukuri, rizahora ari ukuri kugeza ku mpera y'ibihe, kugeza dutashye tukagera no mu ijuru. Ijambo ry'Imana yacu rizahora ari ukuri. Reka mu gusoza twibaze kandi tunaganira kuri iki kibazo ngo ni ubuhe buhanuzi by'umwihariko buvuga ibyawe ku giti cyawe? Kubera iki? Ni ubuhe buhanuzi by'umwihariko buvugwa ku buzima buvugwa buvuga ibyawe ku giti cyawe? Kubera iki? Mureke twe dufungure mikoro zacu tuganire. Ijambo ryandisubije wayirimpaye. Murakoze. Urakoze cyane Neri, urakoze kuri iki cyigisho umaze kutuyoboramo, icyigisho cyiza, icyigisho cy'ubuhanuzi ariko kirimo n'ibyiringiro byerekana yuko ijambo ry'Imana ritazigera rizima. Ryagiye rizimishwa n'abantu benshi cyane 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 mu gihe cy'impinduramatwara y'Abafaransa nk'uko twabisomye, ariko riza kuzanzamuka. Isomo ry'umunsi riravuga ngo iyo minsi itatu n'igice ishize umwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo, baherako barahaguruka ubwoba bwinshi butera ababibonye. Iyo ni ya myaka itatu n'igice y'ubuyobe Abafaransa bamaze barashyizeho itegeko ry'i Paris ribuzanye ibintu by'iyobokamana, ko abantu batakwiriye gusenga. Twarabibonye kuva muri mirongo cya magana arindwi mirongo cyenda na gatatu kugeza mu cya magana arindwi na mirongo cyenda n'umunani. Icyo gihe rero iby'iyobokamana byari byarakuweho, ahubwo hari imitwe ikigirwamana cy'ubwenge bw'umuntu cyangwa se cy'imitekerereze ya kimuntu, icyo bise mu ndimi z'amahanga ngo ni Déesse de la raison. Déesse de la raison cyari gifite ishusho y'umugore, icyo kigirwamana cyari gifite ishusho y'umugore, ari cyo abantu basenga. Rero abantu basenga imitekerereze yabo, ariko kandi amateka amwe agaragaza ko abari bafite abari bari barangaje imbere muri ya revolusiyo y'Abafaransa bavomaga ibitekerezo byabo mu muryango umwe, umuryango w'ibanga uvugwa no muri iki gihe cya none abantu batinya, witwa Illuminati cyangwa se Illuminatis.
uyu muryango amateka agaragaza ko washinzwe n'umudage witwaga Yohana Adam Weishaupt, uwo bamwe basoma Weishaupt ariko mu kidage bakaba basoma Weishaupt, niba mbisomye neza. Watangije uyu muryango mu mwaka ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'1776. Igitangaje ni uko ari muri iyo myaka nanone na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabonye independence, uko amezi abiri nyuma y'icyo gihe niba nimbaze neza, kuko ndumva Abanyamerika barabonye independence mu kwezi kwa karindwi hari 1776. Ugasanga ni ibintu bigenda bihurirana utamenya ukuntu biri gukora, ariko bari bari imbere barangaje imbere bariya abafilozofe barimo Voltaire. Voltaire abo bitaga ngo naba filozofe de Lumière bamurikiwe cyangwa se batanga umucyo, bavomaga ingengabitekerezo yabo muri Illuminati. Amateka agaragaza ko umucyo Illuminati yari iri ishyize imbere ari uku ngo kubohora abantu ku buretwa bw'amadini cyangwa se bw'idini bw'iyobokamana, kurandura iyobokamana muri make. Ikindi bari bagamije ni ukugabanya cyangwa se guca intege ngo za guverinoma cyangwa se za leta z'ibihugu cyangwa se ubutegetsi bw'igihugu bavugaga yuko bwamunzwe. Ni ukuvuga mu yandi magambo ni uguhirika za guverinoma, ni nacyo bari bagambiriye. Abantu bamwe bajya bavuga ko ni muri iyi minsi ya none uyu muryango waba ugikora, ariko nta gihamya gifatika cyane kibigaragaza, ariko nabyo byanashoboka. Ngayo nguko rero bariya abafilozofi ba Voltaire rero ni muri ubwo buryo nawe yavuze yaciriye urubanza Bibiliya, aravuga ati narahira ugashinga nkarahira ko Bibiliya rwose akayo kagiye kurangira ndetse n'ubukristo bugiye kurangira, ariko ntabwo byakunze. Ahubwo muri icyo gihe bayiciraga urubanza abahamya barazutse, umwuka w'ubugingo wabagiyemo. Ku Baheburayo bavugaga bagiranyaga bahuzaga umwuka n'ubugingo, ni ukuvuga n'ubuzima. Umwuka rero w'ubuzima uva ku Mana winjiye mu bari y'abahamya, ni ukuvuga isezerano rya kera, isezerano rishya. Ni ukuvuga Bibiliya yari yarazimijwe cyangwa se yaracecekeshejwe, nuko abantu babonye Bibiliya yongeye kuzuka ubwoba burabataha. Muri icyo gihe habaye iki? Twabibonye mu cyigisho yuko hatangiye guhaguruka abamisiyoneri, baduhaye urugero rwa William Carey uhaguruka akajya mu Buhinde agahindura Bibiliya mu ndimi nyinshi cyane zo mu Buhinde. Si we wenyine, bavuze ko ari n'abandi bagiye, nabaha urugero rwitwaga Robert Morrison nawe wagiye mu Bushinwa kubwirizayo ubutumwa. Nanone kandi hari uwitwaga Robert Moffat waje muri Afurika, cyane cyane muri Afurika y'Epfo gutangira kwangizayo umurimo w'umumisiyoneri. Ni ukuvuga iriya myaka y'1770 na kugeza mu ntangiriro z'1808 ni imyaka y'ubumisiyoneri. Ni igihe mu buhanuzi kigereranywa n'itorero ry'i Philadelphia, itorero rya gatandatu rikurikirwa n'itorero rya nyuma rya karindwi ariryo Laodikiya. Ni ibihe rero byakozwemo byinshi cyane mu ivugabutumwa no muri Bibiliya no kwandika Bibiliya, kuko nyuma ya kiriya kinyejana cya 18 mu ntangiriro y'ikinyejana mu myaka y'1806 havutse Societe Biblique ya mbere, ni ukuvuga sosiyete yo gucapa Bibiliya y'Abongereza. Mu 1816 naho havutse Societe Biblique y'Abanyamerika. Sinzi niba iyo myaka nyivuze neza, niba ariyo neza, ariko ndumva ari uko mbyibuka. Bibiliya izirachapwa ku bwinshi, batangira kuzikwirakwiza hirya no hino ku isi yose, kandi mu by'ukuri abantu bari barayiciriye ubanza ko igomba guhagarikwa. Ni muri ubwo buryo rero ababibonye bose bahiye ubwoba, ba bandi barwanyaga Bibiliya b'abapagani. Basoje rero bavuga ngo reka ndakiraho no kubabwira amateka menshi, bavuga ngo ni ubuhe buhanuzi by'umwihariko buvuga ibyawe ku giti cyawe? Kubera iki? Njyewe nagerageje gutekereza ubuhanuzi buvuga ibyanjye ku giti cyanjye atari ubuhanuzi bwa rusange twese dutegereje bw'ibizabaho mu gihe giheruka. Nsanga ari isomo ubuhanuzi bwanjye bushingiye ku isomo ngenderaho Zaburi 23, Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Ko igihe cyose ubuhanuzi ngenderaho ni uko nta kintu nzigire mbura igihe cyose Yesu anyoboye, igihe cyose Yesu andagiye ndi kumwe nawe muri ubu buzima, sinzigera ngira icyo mbura cyangombwa icyo Imana ibona ko nkeneye.
murakoze namwe mwavuga ibyanyu, ariko niri harako nakubaza ngo tubwiye uko ngo uri extremiste. Se kuba extremiste byo ni byiza? Ese umuntu yaba ati ngaho namwe nimo twunganirane? Murakoze. Jyewe ku ruhande rwanjye nta niba ntekereza ko cyangwa nemera ko kuba extremiste mu bibi ari byo bibi. Ntabwo nko mu myizerere yanjye nemera, kandi nzi neza nk'umudivantiste utegereje, nzi neza ko isabato no mu ijuru nzayiruhuka. Ni urugero uje ukambwira ngo ariko ngo burya ngo iminsi yose ngo yakubera isabato, ngo iminsi yose ngo byagenda gutya, ntabwo numva ko byakwinjira. Kandi numva kuba extremiste mu kuri utikunze, udapfobye udapfobeje undi cyangwa utamugiriye nabi, ku bwanjye numva atari bibi. Ubu extremiste ntemera, ntanashyigikira. Ni ubuhemukira mugenzi wawe, ni ubugirira nabi mugenzi wawe, no kuyoba. Ariko ubu extremiste bugushyira mu nzira nziza, bugufasha kandi bukaba bwarokora n'undi, ntabwo mfata ko ari ubu extremiste bubi. Hari ubu extremiste bubi, hakaba n'ubu extremiste bwiza. Nuko njye mbyumva. Yego, n'abandi nimutubwire yemi. Ndabona nta ufunguye mikoro, ariko ikindi nakongeraho ni uko kuba extremiste ahari birashoboka ko iryo jambo wakoresheje cyangwa se ukoresha ari ryo rikomeye, kuko ubundi umuntu extremiste akenshi biza mu buryo, iyo umuntu ari extremiste akenshi biza muri negative, mu buryo buri negative cyangwa se mu buryo butari bwiza. Arakabya, ariko kandi ikindi agerekaho kurwanya abadahuza nawe. Yari umu extremiste usanga yanga abandi bantu. Tekereza rero ko atari ko wowe bimeze, ahubwo wowe wumva yuko utakwiriye kujenjeka mu byo wizera. Icyo nicyo rwose nicyo twese dusabwa, niba ari ukuruhuka isabato ugomba kuyiruhuka. Ariko noneho umu extremiste we icyo akora ni iki? Arakabya mu kuruhuka isabato nk'uko abatambyi cyangwa se abayuda babigenzaga n'abafarisayo barakabyaga pe, no guheka umwana bikaba icyaha, no gutwara mutwari mu mufuka bikaba icyaha, bakagerekaho amategeko akabije cyane. Kandi ikindi bakabona yuko abantu badakora nkabo bakumva ko ari abanyabyaha bakabarwanya, uwo niwe extremiste. Ntekereza rero ko atari neri, ahubwo neri nkurikije uko washakaga kubivuga wumva yuko ugomba kubihagararamo rwose ushikamye ibyo wizeye, ariko utakwiriye kurwanya abandi cyangwa se ngo ukabye cyane unarenze urugero, kuko aba extremiste banarenza n'urugero. Tubibonera nyine kuri bariya ku Bayuda kera n'abafarisayo, aho yajyaga gutwara umuzigo ku isabato akavuga ati ntabwo byemewe kugira ikintu ntwara ku isabato, agashaka umunyamahanga umutwaza. Yenda bashakaga nk'abasamariya akamubwira ati ngwino ntwaze, kuko n'ubundi mwebwe n'ubundi mwacireho iteka, nta gakiza mutegereje, ntacyo muhomba, ngwino unyikorerere. Ibyo rero ubu niwe extremiste. Urakoze cyane Pasiteri. Yego, ni muri iyo sanse. Ubwo ni ubusobanuro buke nari mfite kuri iryo jambo. Murakoze cyane. Ubwo murakoze. Nabonye nta bandi bafunguye ngo batubwire, ariko reka dusaba umuntu uzadukurikira kuri YouTube azashyireho inyunganizi ye. Hari umuntu wanyoherereje inyunganizi ku cyigisho cyatanzwe ejo bundi, ndumva ari no ku kibazo cyari cyatanzwe, ubanza ari na Nerihari, ndaza kukiguha mu gikari ucyumve niba ari icyawe audio yampaye. Hanyuma turagushimye cyane, kandi dushimiye n'abadutangirije gahunda. Ahasigaye ndumva ari ugusenga tugasoza. Reka dusabe Kamanzi adusengere niba twumva, hanyuma dusoze na hejuru.
Mwiriwe neza. Mireho. Turagushimye, turaguhimbaje Uwiteka, izina ryawe rishimwe. Watubwiye yuko ntacyo uzakora utabwiye ubwoko bwawe. Ni muri ubwo buryo ijambo ryawe rikomeje kugera mu matwi yacu bihimbarizwe. Dusabye umwuka wawe wadusezeraniye kugira ngo abane natwe, bityo adushoboze kumva ijambo ryawe ku rugero wifuza ko turyumviraho, kandi tumaze kuryumva Uwiteka dushoboze kurigenderamo. Tugiye gutandukana, ugendane natwe, kandi abagiye kuryama uturarane, abakiri mu mirimo ukomeze kubayobora. Ubwo dusezeranye kuzongera guhura ejo, uzaduha amahirwe yo kongera guhura kugira ngo twongere kumva ibyawe. Amen. Kwicara ku birenge byawe ni iby'umugisha. Uturinde kubipfusha ubusa no kubipfobya, ahubwo aka gahe uduhe Mwami Imana kugafata nk'ak'igiciro, kuko ari amahirwe yo kuba imbere yawe. Amen. Udusezeresha umugisha wawe mu izina ryiza rya Yesu Kristo, urakoze. Amen. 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 Murakoze cyane. Nakoze Kamanzi, nakoze Neri na none, kandi mwakoze mwese ababonetse na ejo.